We jama, bimeze bite wana? Magasi. Shana kwa kundi mwana. Iri zuba se mwana. Byese man, ko umuntu aba yiga umugati byananze. Ndabona uri gukanika ndagasi. Ibi radiyo nayirangije kare, narayiranze kuza kuyitora ngo nari Aka gasumati ndabona ari sawa mwana. Ndagashakamo make. Nese warambwiye ngo waranshakaga, bimeze bite? Rero hari akantu nari mufite. Ugira inkuru rero. Ameze gate se? Wowe urabona wowe nuko bura ntabwo wari bwumva ubushye bw'umuntu. Gute se? Wa umwebwe muba mukorera amafaranga menshi, agenda ukogosha abantu bangahe ukabura yabonye. Ariko hariya hari ukuntu umuntu yabitekereza neza, urumva? Umuntu akakorera amafaranga menshi kandi mu gihe gitoya. Ese waruntu. Hari ukuntu buriya tugiye nko muri buno bushyamba bugiye bwegereye nk'akayira. Mu ishyamba, tugiye mu ishyamba. Ukajya ufata, urumva, haca ikintu nyine gifite baka, ubutelefone, ubuki. Ya buretse, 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 buretse. Buretse, buretse. Tekinisiye have. Ubwo reka ngo Uravuga ibintu byo kwambura. Nyine buretse nkubwire. Aho ngaho urumva. Urapfuye niwiriwe. Muri iyi leta. Kandi ubwo wasanga wari ubigize seri. Mbabarira, mbabarira. Kugira ngo numve ko Ubushomeri bwanjye ndabuzi. Nzategereza igihe Imana izampera akazi nzagakora, ibintu byo kwambura byo byihorere. None wari Kora ubigize seri. None wowe wikiniraga? Yamaye nka dada, ubwo ufashe ibintu rero ubivanye aho byari biri kugira Ahubwo seri. da, ahubwo Imana ishirangiza ngo nshyize mu Ubu bintu. wari ubigize seri. Siko ibyo bintu bavuga ko ari Ah, ukwigomeka. kare kaza. Umutwe w'iterabwoba naso. Nzakora telefone da, niba ari ibyo ngibyo. None se sha urabona bigenda? Harimo ibitagenda, harimo ibitagenda mwana, bimwe biragenda ibindi ntibigenda. Sha nari nciye hano nyine nibuka ko wari wantumyeho. Ndi kujya kureba umujama wanjye hano hirya. Saa nyine. Ntari ubwo turi buhuze goroba man. Ntabwo ari ibyo. Nsinyiraho ubwo ntari biturahuza goroba, nanjye ngiye mu kanya ndaba ngiye kubacunga n'iki. Ntabwo ari ibyo nagushakiraga nyine, ubwo ndaza kugusanga ku gasaro tuvugane ntarebe ugiye. Kuri New Vision Salon nanjye haramba mari kabisa. Sawa, Ubwo sawa. turaza kuvugana kabisa. Turi kumwe. Sawa sawa, ambonera igicucura. Ah, bite bro? Jeyi. Yo yo yo. Zahite se warunu. Kuru man. Shakwari waruze man, wari wargiye. Sha. Ni kwa kundi nyine tu. Aha. Isi iba yadukaranze. Amwebwe mwabonye akazi man, musiga. Aye se man, kari ukwirirwa umuntu agenda agenda biranga. Ahubwo man, mufite amakuru rero muri karitsiye. Ameza ate? Hari igikobwa kigize nyine ikintu ngo nta muntu ngo wagitereta. Nyine cyaba kidukatira twese. Njye numva wiyemera ngo nta muntu wagukubita indo. Natayigutera irimo n'ibiziba noneho. Sha, Ngo se uwo mukobwa ameze ate? Anyarafata. Reka nkubwire. Yabenze uwo bita Theoneste. Uramuzi? Ndamubona uriya mujama Theodomir. ufite akabutike. Theodomir Ndamureba. bamukubise indobo. So ya gitifu w'akagari. Ye ndamureba. Kirizoroge. Nawe barayimukubise. N'umushobora. Shyizeho senka. None se ni Shizeho. umubikira ntago azarongorwa, ni igiki? Sinzi uwategereje. Se Rero ngo atuye hara aho ahubwo se singuriya man. Ubereka ngureke ntaribi. Uraza kumbwira uko byagenze. Sinkani zanjye wamurezi. Utazimaye nakwica umutwe. Mwiriwe neza. Komera komera mukobwa. Neza. Meze ute se? Neza. Asi kuba wiruka. Mbafite ibyo ngiyemo. Ako nka mwiza se wampobera ko ikiganza ntago kiba gihagije. Iyo mico sindayigendera. Ako se umva nkubwire. Mbwira iki? Ni wowe bajya bavuga ngo ni maseri. N'uwo. Basi se wampobeye ukagenda. Ntabwo bishoboka. Dore inzoka maseri. Ngiye gahunda nari Nyine ntabwo ni yuko uyu mwaka tugomba kuba ibyacu twabikoze bikarangira, sibyo? Hareka kuba célibataire. Aho uzi kuryama saa 10 z'ijoro, uzi imbeho ibiri. Nese ntabwo saa 2 ho ibe bihari. Ava byihore, nshaka kujya mwiyorosa. Mbese wowe wanyiyorosa saa 10? Oya, igihe cyose reka. Nawe ntukantuburire. Oya, ndambiwe kuba jyenyine. Ntukantuburire. Ndambiwe kuba jyenyine, ndambiwe kuba jyenyine. Kare ku munsi Ahubwo baramwiyorosa. Umva sha, ahubwo gira tubipange, sibyo? Nshaka kubwira abasaza nko muri kuriya kwezi bakazaza bakagira icyo bavugana n'ababyeyi banyu. Ibyo ntacyo bitwaye. Nasinye ku kwezi ababyeyi banjye bagomba kuza iwanyu. Reka njye nawe nagize ngo ni ibikino. Oya, nta mikino, imikino mu rukundo ibamo ma. Ahubwo wowe urabyumva. Bya bintu uzi ko byahaha. Phone y'ubuntu ubwo ndayitsindiye. Password ni iyihe sha? Bikubwire. Yivuga. Ni kangahe, mbwira? 0718 100. 0718 100. Uribeshya ukagira umuntu ubwira ibyakubayeho, ndahita nkwica. Kandi ugiye kugenda utagira ute, utareba inyuma, irukanka. Bimeze bite? Munabare we, munabare, ni Scott, ni Scott, munabare munsi, ni Scott we, aramenye we. Ni Scott ndagasa. Reka turebe ko ariwe. Niko. Iyi mbuzi ko ariyo inesheje umugore wanjye mwana. Reka je. Naho. Si ibintu nkore. Man, ntabwo nabishakaga, man, man, ntabwo kuri ubizi, imbwa, man. Man, ntabwo Oya, ubizi, mureke, man. mureke, haguruka tugende. Haguruka. Man, ntabwo ubizi. Se mwana, ibintu wabwiraga uri sérieux? Wavuze ko uzajya mu ishyamba ukajya utega abantu, none koko waje gutega abantu. Tabara, ibintu birangiye. Nabonaga udafite gahunda, man. Ni abagabo muzi ibintu yankoreye. Chérie wanjye ari he? Wamunesheje. Yatashye. Aya. Oya, natwe mureke tumwice. Oya, have, have, ukwica umuntu, ukwica umuntu, nta soni. Turakujyana kuri RIB. Ibi ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Mumfashe, uyu mugabo yanesheje umugore wanjye twibereye mu mishinga, none ndebera akomeje gushimuta abana Basi b'abakobwa. ndaguha na ya nkoko, na ya nkoko ndayiguha basi. Tugenda. Basi. Tugenda. Nkoko ndayiguha.